umugore umwe ngo yaravuze ngo abwira umugabo turabizi sheri wanje undati ngiye kuzana ndimura igitanda nibyo mu nzu byose ubijyane ati turaza gutura hano kuri podium naha tuzaraza tuba tuzaza turira umugati turya ibyasite mu gitsasita nibyanijuru nitumara turyama ati se kubera iki ati ishusho nza mbona ahangaha y'umugabo wanje ahangaha siyo nza mbona hehe si kurumva ko umuntu wewe uwo bugisenga agahumiriza ni ukuri hari bamwe basigaye basenga batangira gusenga gutya abagore bagatangira kubareba mu maso gutya karasenga cyangwa karagira gutya icyerekana ko imbuto zikomeye satani yakwigana impano ariko ntiyo kwigana imbuto kama nanuva ntabwo satani na rimwe azigana gusa n'imana ngo bishoboke ariko yakwigana gukora k'imana bigashoboka hari zaspo hari ibintu byinshi dukora imana ikazibona turi muri turi mu mikino ko turakina ko turatura turi muri za sport ko turi yuhi byuya byinshi imana yakureba ngo ari kuriya muntu azubwenge niko gufata mikoro ugahinda cyane ugasara imana yazi kureba mu buzima bwawe igasanga hose haranduye kurabirira ibyuyiki urijije pourquoi perdre le temps why l'énergie pourquoi niyo waba utanga amaturo niyo waba uririmba ute niyo byaba bimeze gute imana izi kwitegereza ikakureba kazunguza umutwe none se imvugo yawe inyuranyije n'ibikorwa wambwira ko wanezeza imana ngaha kunezeza imana sasa naha ikosa rya mbere ni ukuba turi abantu baza bavuga gusa ariko baza kudushakamo icyo twavuze nimba gisa n'imirimo dukora bakakibura un grand problème wibaza ikibazo kugira ngo umenye ko wamenye ni ukubera iki nizeye yesu ni ukubera iki nkurikira yesu ni ukubera iki mukorera tuzigana abandi uzagende ubizi neza impamvu nimba utaranabikoze usubire mu rugo utange ibitekerezo amavuta mitabaza mwami wanjye morenaga uguzaza uzambone mwami wanjye zajyane mama vuta mitabaza mami wanjye morenaka ugusaza uzambonere kure mami wanjye tuzajyane tabasha gukora yo uri intangeza buri wese nafata umwanya yisuzume bwira imana uko umeze urakuzi na irakuzi ukuri urabizi n'imana irabizi vugana nayo cyane
kanongere mbasabe imana yacu tuyiha amashi menshi cyane ni umunezero kuri twe kugera hano sinzi niba ari ubwa mbere niba ari ubwa kabiri simbizi ariko ngira ngo byenda Calvary yo nyizamo ariko byenda uyu munsi wo kuwa gatatu sinzi byenda bwaba ari bwa kabiri rero turabashimiye mwese abaje ariko cyane cyane dushimira mushumba wabitekereje akadutumira kugira ngo tuze tubane namwe atadutumiye ntitwaza kugira ngo tubwirize kuzaho gutarama twaza ariko kuduha mikoro ni mu rugo agomba kuzemera kandi mugihe yabyemeye turashimye muvuge ngo haleluya turashima abo twazanye madame n'abana bacu bandi baje baduherekeje ariko namwe mwaje mbere muri aha turashimira Imana baduhaye teme seri buganire iyo teme baduhaye iravuga ngo uburyo bwo kunezeza Imana kubaho mu buzima bunejeje Imana noneho umurongo baduhaye iyo ni teme ngufi ariko umurongo wo baduhaye wo gusoma urimo byinshi ariko nanone byose bikagushiriza muri iri jambo rivuga ngo uburyo abakristo babaho banezeza Imana umupapa akabaho anezeza Imana umudama akabaho anezeza Imana umuhungu n'umukobwa bakabaho banezeza Imana noneho tukaba tugenda muri iki gihugu cyacu tukaba turi mu nsengero tukaba dukorera Imana dutanga ibindi byose ariko tunezeza iki Imana mvuge ngo amen tunezeza Imana noneho wasoma mu Bakorosayi igice cya mbere murongo wa cumi niwo murongo dufite baduhaye tuganiraho haravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye abo mwana wacu mumunezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana nguyu murongo baduhaye tujya kuganiraho muri uyu mugoroba natekereje uburyo twaganira se nihute nitonde mvuge cyane nzamura ijwi mvuge buhoro ariko numva ko umwuka wera niwe ubigena wonyine sifa kwa Mungu. Kandi ndabizi neza iyo tugiye kugera mu mwanya nk'uyu watema imeze itya za haleluya zishobora kuba nishi kuko zagabanuka kubera ko mu gihe tuzaba tuganira ijambo ry'Imana sinshaka kureba undi wirebewewe kandi ushake ugerageze uburyo bwose uevaluwe ugende usuzuma ubuzima bwawe ugende ureba nanje ugende ubwiriza ndagenda ndeba kugira ngo ese by'ukuri ubuzima mbayeho ni ubuzima bunezeza Imana usomye uyu murongo w'Abakorosayi ndagira gusa ngo ngaruke ku bintu bine uyu murongo ushimangira icya mbere usomye muri uyu murongo urasanga ko
hari kumwe hariko cyangwa se buri bwami bwose bufite umwimerere ufite amabwiriza bufite amahamagenga bufite constitution bibire niyo mpamvu umwanditsi yanditse aravuga ngo mugende kuko bikwiriye abo umwami wacu ce n'est pas n'importe qui non uyu mwanditsi Paulo yandikira abakorosayi yari mashaka kwerekana uburyo abantu bagomba kugenda selon ubwami niba uri umunyarwanda uragenda ujyanye n'amategeko agenga u Rwanda niba uruma uri umukongomani hari amategeko agenga abakongomani niba uri umunyamerika hari bigenga ni ukuvuga ngo selo umwami wacu ntabwo ari amabwiriza asanga buri wese gusa bivuga ngo no ni ukuvuga ngo mugende uko bikwiriye bande bande umwami wacu nde kini cya mbere ntabwo niba utarakizwa ibi ngiye kukubwira tubijyanye nawe pe ariko nimba warakijijwe urabisabwa kugira ngo ushime muvuga ngo amen mwongere cyane haleluya niba uri umuhungu uri hano ukaba uri umukobwa uri aho umudamu uri aho umugabo ukaba witwa izina ry'ubukirisitu ubukirisitu bufite umwana hari amabwiri hari ukugomba gusa ntabwo mbwira ngo njewe ndashaka gusa ukwanje urinde urasuka umwana ashaka urazana amafiyeri yawe gusa ngo njewe ndagenda uko ushaka se urigenga uri mu bwami bwawe uri mu bwami bw'uwaguhamagaye muvuge ngo haleluya muvuge cyane haleluya hari uwaduhamagaye abantu basigaye bahagarara batangira kugenda uko bashaka cyangwa batangira kuyobora ukagira ngo none ni ubwami bwabo ntabwo ari ubwami bwawe de hari urakorera mwene nyiri bwami twaba twajyanye mukavuga ngo haleluya sibyo iri ni ryo jambo yabanje kwibutsa aravuga ngo mubanze mumenye ko mugomba kugenda uko bikwiriye abo umwami wacu hari aho duhuriye ni umwami umwe ni igihugu kimwe ni amabwiriza amwe tugomba kugenda ibindi bidepanda na kontina neva niba ndi umwirabura birandeba uko umuzungu witwa umwami niko agomba kugenda mureke mbabwire ibi bintu imana yacu ntabwo izireba isi ngo uyirebe selo amakontini uko tuyibona amerika aziya afurika cyangwa ngo igende igabura ibihugu no isi irimo amamabiri gusa ubwami bw'imana n'ubwami bwa satani nayo mama abiri ari mu isi iyo utabaye mu bwami bw'imana uri mu bundi bwami niyo mpamvu Paulo yanditse aravuga ngo niyo yadukuye mu bwami bw'umwijima itujyana mu bwami bwana umwana wayikunda hari amama abiri gusa uri mu buhe ayo mama rero afite amategeko niba waravuye mu bwami bw'umwijima ukaza ukajya mu bwami bw'umwana wayo iguhamagaye iturutse mu makontini atandukanye nta bukirisitu bujyanye n'ahantu ndi bumwe ku isi milele na milele nta bukirisitu bujyanye n'ahantu ubukirisitu ni bumwe ku isi bantu bahinduka kidogo bagahinduka
hagira gutya ngo barahiga wahinduye akarere wahinduye agace wagiyemo washinduye imirire wahinduye iki ubwo ariko ama ubwami bukugenga ni bwa buni ntabwo bwahinduye keretse warabuvuyemo tumupe mwana utukufu ako kinjiye murabahe muri ubuhe bwana murabo mu buhe bwana yes abo ngabo nibo tujyana re ibindi tujya kuvuga birashingira icaka biri yashatse kwerekana umwanditsi w'iyi bibiliya cyangwa se w'iki gitabo cy'abakorosayi aravuga ngo icyakabiri nuko abagenda muri ubwo bwana bagomba kwera imbuto imbuto bagomba kwera imbuto usomye muri uyu murongo haravuga ngo mwera imbuto z'imirimo myiza yose ab'umwami mwera imbuto z'imirimo myiza yose icya gatatu ara nimwumve icyo yavuze icya gatatu nibwo muzashobora kumunezeza muri byo noneho mumunezeze muri byose muzamunezeza kubera ko mwera imbuto cya gatatu cya kane aravuga ngo mwunguke kumenya Imana aha rero hari ijambo rikomeye cyane ijambo ry'ubumenyi ni ukuvuga ngo biriya bindi ko ari bitatu twagiye tuvuga aba umwami mwera imbuto mu munezeze bigomba kuba bishingiye mu ibanga rikomeye ryitwa ubumenyi kumenya ijambo ry'imana rizarivuga ngo ubwoko bwanje burarimbutse buzize kutamenya sifa kwa mungu Paulo yandikira aba Efeso arababwira ngo maze kumenya yuko mwizeye Yesu de mukunda abera bose turuwa foramba fukamira ngushye mbasabira niki kibazo kinda gifite ko bizeye kandi bakaba bakunda abera arara ku ijoro amavi yarakobose akoboswa niki cyabi kikimurajije ku ijoro ngo mbasabira kugira ngo Imana data ibahereze umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume mumenya tugira abakristo batamenye abakristo baba mu bwami bahamagariwemo hari injiji nimwumve ibyo yavuze nimumenya muzamenya ibyo mwiringizwa ntiyabahamagaye mumenye ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo byaragabera ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga Imana yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuye hehe bafe ubumenyi reka mbereke gukizwa ni kimwe kumenya ni ikindi gukizwa nti gutuma wera imbuto ugomba gukizwa wamara kumenya bikaguhesha kumenya kwera imbuto kwera imbuto ntabwo ari inkoni kwera imbuto ni imbaraga interne zikurimo zisohora ibintu impamvu zituruka mu bumenyi hari ibintu byinshi dukora Imana ikazibona turi mu mikino ko turakina ko turatura turi muri za siporo ko turi yuha ibyuya byinshi Imana yakureba ngo ari kuriya muntu azi ubwenge niko gufata mikoro ugahinda cyane ugasara Imana yazi kureba mu buzima bwawe igasanga hose haranduye kurabirira ibyuya
uri jiji pourquoi perdre le temps why et l'énergie pourquoi kuberi kumenya ni ibintu bikomeye kandi ibi bituma wera imbuto bigomba kumenya ibyo wiringizwa niki cyakubwira ngo urarekura bimwe utazi ibyo usingira kugira ngo umenye kurekura usingira ibindi ugomba kuba waramenye umunsi umwe Petero asanga Yesu atari ko nasize amafi yanjye nsiga amato ndimo ndobo ndaza siga kampani yuzuye ndaza njyewe Petero simpenye nka Yohana ndashaka kukubaza dona twara gusize dusiga ibyo turaza tukurikije niki tuzakuvanaho Hallelujah! Niki tuzakuvana iki? Umwami Yesu ngamwitegereze. Aramubwira ati wewe Petero ndagukunda sha. Wewe uri umugabo ntuzupfanira kurimo. Reka nkwibwirire Petero ibyo mwasize byose umukankurikira mukaza mu bwami bwanjye. Muzagurirwa inshuro zingahe? Ijana ibyo mwasize. Ikindi ni mugera mu ijuru. Muzahabwa ubugingo buhora. Petero ata ndi wumva. Hey, no, njenje kandi nkurikiye nzi ibyo nasize niko uzugenda ukagenda uziko mu mana ibyo wasize wasanze iki pastor njye ndantangara abakristo baza bagenda gutya abandi mabareba imbere nyuma yawe ukamona ko baragendesha ikinyamugongo uwamubaza ngo se kuhaye usubirayo byagenze gute ngurabizi nasanze nagize gutaho waje utabizi timukaze muhisha abantu titukaze tunababeshya mureke tuba tubabwiza ukuri muvuge ngo haleluya tuba tubabwira mumenyi Yesu Paulo arandika mu Bafilipi aravuga ngo ibyarinda mu yanje byose nabitekereje ko ari iki kwa ari igihombo ndetse mbona ko ari iki ari amasa naho bigarukira hari kibihindura amase hari kibihindura igihombo ngo kubwo ubutunzi butagira akagera ariko akogera gute none kurasubira kuri bya bindi byahindutse amase waje utabizi waje utazi ubutunzi buruta ntabwo ubizi muza mumenye timukaza mumera mu Kristo yigeze kwicara baramubwira ngo ikigugu kizarimbuka abanza aja mu cumba cy'amasengesho aja gutekereza kigumemo ndimbuke ngende aja gusanga ko agomba kugenda atari ko mbibwire madame n'abana arababwiye nabo baramunanira bamari kumunanira ati njyewe naratekereje ngiye kugenda ariruka noneho ngo yirukuzi icyagiye gukora n'impamvu imujyanye nyamugirya nini naramukurikira nawe ariruka ngo agereriya mu isayo gahinda gasaza arakubanuka ati ubwo ari winike ati njyewe nabonye wiruka nanje ngira gute ndiruka niko mwabonye abantu biruka namwe muriruka muvuge ngo amen amen mwongere cyane amen uyu munsi ndagira ngo mindi zacu tuzihindure wibaza ikibazo kivuga ngo ni ukubera iki nabaye mu Kristo ngo kubera ko bakubwiye ngo muri Yesu harimo ibitotsi je nzambwira bavuga butumwa ngo mugiye kwigisha uko utariko ni muze yemwe abataza basinzira muze musinzire no ubwo si bwo butumwa Yesu yaduhaye kuko azagera igihe asinzira nibyo agere nigiye gukurikira Yesu bimubuza kudasinzira none umutakaza yirukanka yagera aho ngaho ibitotsi byabura ati mwambwiye ngo Yesu azatanga ibitotsi subiyeyo kuko nabibuze oya hari igihe cyo gusinzira bishoboka hakaba n'igihe cyo gusinzira bidashoboka kuko kwera imbuto ntabwo ari bikini mbavuga ngo amen mwongere cyane haleluya nani nkiri hahandi mu kumenya ariko ngiye kwinjira mu ijambo mwaba mukinkurikiye mwese muvuge ngo haleluya
mukomeze dukundane sibyo mureke mbabwire kumenya umunsi umwe Paul aricara aja mu cumba cy'amasengesho nje iyo ngiye kuganira ndamubanza nkababwira ngo uzu banze umenye why pourquoi n'ukubera iki nabaye umukristo iyo nabifashe muri decision personnelle mzemeye nzinyungu indimo tuzanitanga imbere nibihe biza n'imisozi ndabira ngo hari pembeni kuko ibyo mpaye mbona sanga biraruta wewe Paulo umunsi umwe aricara izanditekereza nkibaza umunsi umwe aricara gushya arava ngo ariko ko nakurikiye Yesu niki cyantandukanya n'urukundo rwe icyo kibazo mwari mwakibaza yibajije nta kibazo afite mu buzima buri normal aricara aravuga ngo ariko niki cyantandukanya n'urukundo rwande rwa Kristo agapima ni inzara akabanza agapima inzara irandiye ngiye kuyakana Yesu ngiye kuyakana Yesu abona aracahagaze aravivura ati inzara n'indya sinzasubirayo kizatuma ntera iki imbuto n'ukwambara ubusa abona n'ugusekwa n'ugusuzugurwa akora acekinga buri kintu cyose arangije afata konkurisi aravuga ngo menye neza yuko uzaba ari urupfu umugabo ufata icyemezo atarigera ahura n'ibibazo uwo nibiza zikanga yarabimenye ubumenyi ni ikintu gikomeye cyane mu bukirisitu niyo mpamvu Paulo yatinze kuri ibi aravuga ngo mwunguke kumenya mumenye igituma muzanesha muzahangana n'ibibabuza kwera iki imbuto twajyanye muvuge ngo ame twumvikanye muvuge ngo ame ubumenyi wibaze ikibazo kugira ngo umenye ko wamenye ni ukubera iki nizeye Yesu ni ukubera iki nkurikira Yesu ni ukubera iki mukorera tuzigana abandi uzagende ubizi neza impamvu nimba utaranabikoze usubire mu rugo utangire utekereza iyo yari introduction asifiwe amakosa atatu tuzadukora atatu tuzadukora ndongera mbisubiremo amakosa atatu usanga kenshi abakristo bataza batekereza kugira ngo bayirinde amakosa atatu icyambere nusoma muri Matayo igice cya 23 Matayo igice cya 23 ndagira ngo nshimangire ibintu bitatu ugomba kumenya iyo utatekereje neza impamvu Imana iguhamagara kwera imbuto ibintu bitatu icyambere nusoma umurongo wa kane muri cyo gice cya 23 cya Matayo haravuga ngo bahambira imitwaro iremereye idaterurwa bakayihekesha abantu ku ntugu ariko ubwabo ntibemere kuba bayikoza hiki urutoki Amen. Iyo tuteze imbuto Imana ikatubona tutarimo twera imbuto ndaje kubisobanura ko ari imbuto niki Imana yikwitegereje ikakureba izisanga uko zikosa rikomeye ritatuma umutima wayo unezerwa narimo niyo waba utanga amaturo niyo waba uririmba ute niyo byaba bimeze gute Imana izi kwitegereza ikakureba
akazunguza umutwe. Mureke mabwire iki kintu. Yesu yasangiye na Zakayo. Zakayo yari iki? Ndababaza. Zakayo yari iki? Uwari iki kwereka ko sintihana umukoresha w'ikoro gusa. Yesu amaze kugera iwe yaramubwiye ngo uwo nambuye nzamugira gute? Aha. Nzagira gute? Yari yarambuye. Ariko Yesu yicarana nawe asangira nawe. Yesu yigeze umugore araza musiga amavuta ku birenge ahanaguza umusatsi ati iyaza kumenya ko ari maraya. Yesu aramwemerera afata ibirenge bye abisi ararira arabyuhagira abihanaguza iki. Aramubwira ngo uyu nawe. Bose yarababwira ngo aba nabo ni bene nde ni bene Aburahamu. Yarabiyegereza. Ariko nta bandi yigeze kubwira ngo mwabana b'inzoka. Mutinde Yesu yavuze ngo mwabana b'inciramo. Kandi yari yegereje Zakayo na wa mugore w'umusambanyi waje bavuze ati nibamutera amabuye barababwira ngo sasa muri mwebwe utarigeze gukora icyaha n'abari bamutera bari baje kumugaragaje nagira umutere amabuye bose ngo guhera ku bakuru batangira bagenda kugeza ku bato n'ukuvuga ngo bagiye bareba ibizaha bingana n'imyaka bose baragenda ngo barangize asanga wa mugore ati harubwiye hakurega ati ntawe rero genda tuzongere gukora ibizaha naje ndageze gute ndakubabari mwigeze mwumva bita abana b'inzoka. Ariko arabo yise abana b'inzoka arababwira ngo mwa abafarisayo muzabo yise abana b'inzoka mwa abafarisayo arababwira ngo mwa abafarisayo. Abafarisayo ni bande? Ntabwo bari hanze, ni abatwicayemo. Nta mufarisayo muri bare batarakizwa, nta mufarisayo uri. Umufarisayo araha mu rusengero. Kandi definition y'umufarisayo ni iki? Abantu bazabaje kuvuga ngo umufarisayo bagatangira ngo gusa naho bagiye kurakara. Ubufarisayo yari classe sociale ikomeye yarevuyo hejuru mu Bayuda. Bari abantu bubahiriza amategeko. Basomye amategeko ndetse bayigisha. Bari abantu bigishaga amategeko bikomeye kandi bari bayazi bose. Musomye description hano ngo babaga bambaye amakanzu maremare. Ngo bakagenda n'ubwanwa bugera hano bakagenda mu isoko. Ngo bakeneye ko abantu bose bagenda babaramutsa mbigisha beza rabbi nawe haleluya we munacheza sisi ni watumishi wa Yesu. Urumva abigisha b'amategeko bari bazwi bubashwe cyane. Nimwibuka umunsi Nikodemu aza nijoro aje kureba Yesu aramubwira ngo nutavuka ubwa kabiri tushobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Aramubwira ati nasubira mu nda ya mama ngavuka. Undi aramubaza ati ukabura umufarisayo wigisha amategeko tumenye ibyo bintu? Urumva bari abantu bakomeye cyane. Nkamwe katwe amanda abantu baduhura nabo hariya mu muhanda bakatureba bakatwitegereza abantu bavuga ijipendo hano babyinye baririmbye mu ndimi namubonye mu gatatu namubonye ku cumweru namusanze aha yambaye karavate aba ngo haleluya sibyo? Aha abantu baba mu rusengero definition sasa uhinduka umufarisayo ryari? Arababwira ngo iconza mfanano nuko muzamuzana ikintu kiremereye nk'iki kibafu icha plutôt cha ampli retour ukagitereka ku mutwe w'abandi warangiza kukibaterekaho wewe ukagira gushya kiwemera habe no gukoza urutoke. Nimwumva ubwo bugome nukuvuga ngo ubabwira ngo nimukore ariko uko nabigeze nabahenze jewe sikomeze ngice cyo yesu yafoya ngo ibyo muvuga sibyo muzamugira gute sibyo muzamukora ngiyo probleme y'abafarisayo ibyo bavuga sibyo bagira gute sibyo bakora. None ngo abitegereze ubuntu bashobora kuba baza babwira abandi kunyura mu nzira y'umusaraba kwihanganira agakiza kwikorera bakagenda bashimisha Imana ariko bagera hirya ikiguzi basabwa bakidegembya wa bagakina bagakora ibyo bishakiye abandi bapfiri baje kubitegereza bagasaba Imana irababwira ngo muri abana b'incira muri abafarisayo. Muvuge ngo amen.
mwangana cyane amen ngiyo definition niko ibyo uzuvuga nibyo uzukora ndabanza marebe hano mwe ibyo muzamuvuga nibyo muzamukora mwabakobwa namwe mwabahungu ibyo muzamuvuga nibyo muzamukora uyu munsi murava hano mwiswa umuri muntu ari yandika hizi ndababaza mwaba mama ivyo muzamuvuga muri iki gihugu cyose aha munyura ah nibyo muzamukora noneho turi muri Matayo 23 aha niho turi sibyo ndashaka kubabaza mwabavuga butumwa namwe mwabaririnze ibyo muvuga nibyo muzamukora pasite haro pasite ibyo tuba tuvuga tubwira abakristo nibyo tuba dukora nyakubabaza rero ibyo tubwira abantu nibyo tuba dukora none se imvugo yawe inyuranyije nibikorwa wambwira ko wanezeza Imana ngaha kunezeza Imana sasa nah ikosa rya mbere ni ukuba turi abantu baza bavuga gusa ariko baza kudushaka mu cyo twavuze nimba gisa n'imirimo dukora bakakibura un grand problème icaka bikosa rya kabiri riza riba iyo tuteza imbuto murebe ikosa rindi noneho uwasoma muvuga ngo haleluya oh haleluya hayalaba sema haleluya hayalaba halaba shaka Munu vene komo nanu vaneza Bana asifiwe Ndabizi komeza musoza namasengesho yandi uyu munsi ndayayoborana na Pastor Christophe Munu vene komera ko Sinjuya yobo ndamubwira uko dusenga uyu munsi namara fate mikono nk'umushumba noneho muvuge ngo haleluya umurongo wa 13 hari ni babandi baba farisayo arababwira ngo nanga ko muzamuvuga ibyo mudakora mukaza mugafata ikintu nk'iki mukagikubita ku mutwe w'abandi ngo bo bakomeze bikorere mwebwe gusa mugakomeza nabwiye abantu nababwira ngo Imana yo mu ijuru yatugiriye neza muzamushima Yesu kubera amaraso ya Yesu tuba twarashize haya majose tuzatuzana tukayagorora gutya umuntu yavuye hanze mu buzaha yaraye mu busambanyi mu businzi kugambana amaze yagera hano agatangira kuzabyina gushya gusa n'abapasteri nkatwe tukatangaza haleluya sefa kwa Mungu ibizaha biruzuye mu nda no mu mutima amaze akabugita ntikameka gatangira kuvuga none se na Safira baziziki igihe cya Musa bagazabira ngo Imana yarakara ubutaka bukama bwasa za rutare zibazarasa ariko umuriro w'Imana Imana ngwirera yandike tucita wagurumana gutya ugasanga hagati yacu n'Imana hari amaraso haleluya amaraso akavuga ngo ibyo byari kera niyo mpamvu yisomye mu Baheburayo haraba ngo ntabwo twegereye umusozi wa Sinayi w'amategeko ngo ariko Yesu amaze guhinduka Adamu wa nyuma n'umuntu wa kabiri ngo yatwegereje uzasoma ibintu bigira ko kuri birindwi ngo twegereye amaraso azavuga neza ayongayo ni yatuma tukibaho amen makozi wetu haleluya haleluya nagira ngo mwumve iki kintu ubutumwa bw'uyu munsi nta muntu bwaje gushinja
bwaje gukosora kuko ntabwo byaryari yarenga niyo mpamvu ubutumwa bwiza buza buvugwa nukugira ngo umuntu yisubiremo namara kwisubiramo areba aho byahengamye abitungane sifa kwa Mungu amen nico tugende gukira urubanza ngo nahwereye we nagize gukena bine warahamagawe warakijijwe igiteme yaje kutubwira ngo sasa hari kindi tugomba gutekereza kubera ubumenyi nitwe ni buto aho ubona bitagenda se wakosowe icakabiri yabwiye abafarisayo nimwumve impamvu imana izitinda ku ijambo rivuga ngo mwere imbuto usomye ku murongo wa 13 arabangwa ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishano kuko mwugarira ubwami bwo mu ijuru ngo abantu batabwinjiramo namu ubwanyu kimwinjiremo kandi nabashaka kwinjiramo kimubakundire nimwumve igitangaza kirabaye muzi ko Imana itazatubaza ubuzima bwacu gusa iyo tuteze imbuto izatubaza n'ubuzima bw'abandi ngo twananiwe kwinjira mu bwami bw'ijuru ngo undi yagira ngo yinjire tukamwimira duhinduka imihembezo imyugariro ndavuga indimi zose imyugariro umuntu yagira ngo yinjire tugafunga yagira ngo yinjire tugafunga nimwumve ubwo bugome Imana iza ikakubaza wewe wananiwe kwinjira wabujije na Michelle na Christine kwinjira urumva iyo Imana uzayikira ba mama ba papa ba pasite ko murumva iyo Imana tuzayikira izatubaza abo twabujije kwinjira none ukambwira ngo se gute rahira bamwe hana bagabo babo batananiwe gukizwa kubera ingeso z'abagore bawe ni ukuvuga ngo wamubujije rahira abagabo besha abadame babo batagisenga banane kwinjira insengero ngo urusengero umugabo wanje aje kwicaramo rwarundi rurye sinzarukandagira mbona niwe kwinjira ntabwo bujije umugore umwe ngo yaravuze ngo abwira umugabo turabizi sheri wanje undate ngiye kuzana ndi muri gitanda nibyo mu nzu byose ubijyane ate turaza gutura hano kuri podium naha tuzaraza tuba tuzaza turira umugati turya ibyafite mu gitasita nibya nijoro nitumara turyama ate se kubera iki ati ishusho nza mbona ahangaha y'umugabo wanjye ahangaha siyo nza mbona hehe si kurumva ko umuntu wewe uwo bugisenga agahumiriza ni ukuri hari bamwe basigaye basenga batangira gusenga gutya abagore bagatangira kubareba mu maso gutya karasenga cyangwa karagira gutya tumba bujije gukizwa hari abajene dusigaye tujya kubwiriza twabwira ngo mwakishijwe gukizwa ni iki ni ukwakira Yesu ukabande atukamera gutya nyine nawe hamishere ati komona dusa ndavahenge nge akananirana pe mureke mbabwiza ukuri abantu bananiwe gukizwa benshi si abanyabyaha nababonye abakristo uko bitwara bakagira ibyago bakagendana nabo bamara ntibereye imbuto uwo muntu kuzamubwiriza ubutumwa azakubaza ngo se uwo Yesu ni uwande abakozi abantu benshi bafite umuhamagaro hano basigaye batinya ko baba pasiteri ndabeshye nuko bavuga butumwa ndabeshye ati umupasiteri nkande Haroni ha Christophe kanaka wimiriye umuhamagaro abantu banze kwitaba imihamagaro suko Imana itayihamagara bafite confusion kandi si kindi suko tutavuga Yesu nuko bavuga ngo mwana niwe kwinjira kuko ingeso zanyu ntizibemerera imbuto mwera ntizibemerera none n'abandi bo kwabasimbuye mwarabimiriye ko mwubatse ibikuta none uzaririmba ha niba ucaba gusange muri boîte de nuit usangira n'ababandi niturangiza tumanikwe kubabwiriza tubabwire ngo bave he bajye tuweze imbuto z'ubukirisitu niba utareba neza mu minsi iza kuza nitutagaragaza umwihariko ibintu bizaba ibindi abantu basigaye batangirira mu rusengero bakarangiriza hanze
nje mfite n'ikibazo cy'abahanzi ba gospel vuga ngo amen amen ukuzo curanga ha sente tivuga neza eh reka mbere ka sizo nazi kwe muvuga ngo haleluya mwangara cyane haleluya kubera iki musigaye mwigana ibyo hanze why nguriya byamungu zamuzamura uko bakasha uyu niwe perezida wa Shekina niyo timu iziramya na guhimbaza iwacu turaziranye na naravuga ngo muzagira ya nyuma hame muzagira iki hari ikintu kitagomba kwivanga hari hari uburyo bwo mu rusengero hakaba nubundi buryo hari ibyo twemera n'ibyo tutemera kuko ntegeka ngo nemere ibyawe mfite urugendo ngomba kunyuramo nimba wewe ibyo wemera bigenderemo ariko nanjye ntumvangire muza mwaba baseriye mu bintu muza mwiyubaha mube baseriye kuko imuza mucira abandi manza nimba njyewe nzandye ibijumba nibiraye natogotesheje kuko mumpatira kubikaranga wowe ukunze bikaranze birye ariko je simbirya wanubashe nani kakuba inzu y'imana ni inzu y'imana uko ibintu bikora nuko uza kubitegekamo ni wowe wiyoboye abatuzanira indi mico y'ubundi buryo bizikira ibindi byemewa kandi ntumuhohote mbwire ngo ibi bindi bikorerwa muraje muvuge hamba na za kamera zasaze hariya afit ubwami bwose bufite uko bukora ko muranumva neza namwe muzamo kabza ngo namwe muzamugira gutya none se nditwara kuriya ngo se na Yesu nkorera bariya bakagombye kwigana bazakwazika banibazeho mbabuze kubazana muri business y'Imana zaba badindisha Paulo yageze ahantu aravuga ngo njye ukuze nshobora gukora iki niki ntacyo binciraho urubanza ariko kubera ko bibera igisitaza ku bantu bakiri ba bebe spirituel nzabireka ubwo nibwo bukristo iyo niyo matirite kandi ntibimbujije umudendezo ariko kubera ko bivimira abandi kuza hasifiwe mureke mbabwize ukuri nk'ubukristo ndimo niyumvamo ntaho ntaye none se ntaho ntanywera fanta muranumva naze oya ubuko ndaregera ko ndashaka ngo muza mwumva harabaza abaja uzuvuga bakavuga kandi katari ko akaba ariko basobanura aho umunsi umwe nigeze kuvuga fayimbiriza muri konseri ngo baje kwandika abandika ibindi atari ko navuze uba wabadeviye reka noneho tuba tuvuga ibidatanga za komantari nyinshi ntaho umuntu umve gusa ntaho naya ngo ndeke kuba kuko nzi kiwashuka kiwangira ute nagenda ngafata fanta nkayitereka kagira gutse sibyo ntani imana yanshirira urubanza nabikora ariko hose ntacyo bizantwara ariko wahansanga nabamuhaye gukora za komantari kahiyima kujyayo atari ko nitinya ari kubera ko ntabera abandi gisitaza kuko kubera imbuto uzumanza urebe ibyo wakoze unarebe na impact bikora ku bantu mafu ndireba ntawungenga ntawunkontorora wayo batagukontorora none nubera abandi gisitaza ukabagusha bikaba ikibazo kurumva ko udafite ikibazo ku mana wabikontoroye bigutwaye kugomba kwera imbuto nje nigeze kubwira abantu ndababwira ngo ikibazo itorero rifite ni mu buryo bubiri muri mentorship
ngiye kubereka Yesu ni mundebe ngewe mugari kirenge mu mushaje kuko nsinshidikanyiza kandagira neza nimukandage nko nkandagira muzaba mukandage aho Yesu yakandagiye mwarumva bene uwo mugabo abajene wabwira abandi bajene ngo nimugende ko mvuga nimukandage nimugende ko ngenda nimuvuga ko mvuga eh babyiganye bo hinduka abana b'Imana dabo cyangwa bo hinduka abana bagahenwa mu dabo ngiye cyitugomba kwibaza tuvuge ngo amen cyane haleluya reka mbabwire iki kintu ndangize icya gatatu ngira ngo mbabwire umwuka w'isi winjiye mu itorero mukurikire neza iki kintu umwuka w'isi winjiye mu itorero maze critère d'évaluation zigenda zihinduka cyangwa se critère zo kwemeza zirahinduka kubera umwuka wiki w'isi umuzare buriya imana imaze kuduhamagara iduha ibintu bibiri iduhereza ico twita impano ikaduhereza n'ico twita iki imbuto n'amaba babiri buriya muza mubona umwuka ugereranywa n'inuma inuma ntiyaguruka ifite baba rimwe igurukisha amababa abiri rimwe n'imbuto icyenda impano icyenda zigakorana zikagenda imbuto ni iki imbuto zigaragaza capacité la puissance y'Imana ito impano ni ukuvuga ngo dukora nk'Imana hein ni power c'est bon ariko impano Imana zitanga kugira gute ishaka imbuto zikagaragaza character inshusho y'iki y'Imana impano imbuto character y'Imana ibi byombi ariko byombi tugomba kubigira ariko mbabwire n'ikindi icerekana ko imbuto zikomeye satani yakwigana impano ariko ntiyo kwigana imbuto Kama nanuva? Ntabwo Satani narimwe azigana gusa n'Imana ngo bishoboke. Ariko yakwigana gukora k'Imana bigashoboka. None igikomeye ni iki? Critère d'évaluation non horaire. Dusigaye dawa. Asifiwe. Reka mabwire iki kintu. Mabwire. Nima mwankurikiye muvuge ngo haleluya. Mwongere cyane haleluya Simana ibwira musa ngo nugera kwa farao ntakwemere ukubita inkoni hasi irahinduka iki inzoka ngo abikore farao ati ibyo nabyo ahamagara abakonikoni ati namwe nimuramike inkoni nazo zigira gute zirano zihinduka iki ibyo se bitangaza yo si power ariko bazabwire umunsi umwe babwire shitani ngo bakugenda nka Yesu uvuge nka Yesu useke nka Yesu urebe nka Yesu aho nimba ushaka gukubita isi ugatanga confusion mu bwami bwa satani sana Yesu eri imbuto niwe eri imbuto satani ntazagira akazi aho ese ubundi urirata impano niya warayihaye warayikoreye kuririmba aho kuza uririmba se urarusha abandi imana yahaye hanze baririmba impano Imana ni yitanga naguhaye don't woyirata ariko nakoreye ikintu kwa gisingira imbuto turazikorera ndazishimirwa twoshimirwa impano abaririmbye bakaririmba bagasara mwaje kwitera hejuru ku mugoroba cyangwa se jo nejo bundi ugasanga ibyaha yabikorerwa hagati muri bo ugatangara naje nabaye muri rimbye twebwe tugakora za repetition ku mwijoro mama shaho we gukira igitanda kwageza ko muri iyo repetition ubwo sase mama abwira ko bizabigenda ariko yakubita alto ya esa nubu biracabaho maze nigende zabaye kera mu myaka ya generation za mbere za barone ibi ngubu ntibikibaho Muvuge ngo amen. Amen. Reka nirangirize. Twerike?
ndashaka ko babaza bwana sifiwe iyo usomye mu bakorinto ba mbere 9:24-27 haravuga ngo timuzi yuko ibirori abasiganwa birukanka bose ari kugororerwa kabari iki umwe why titwiruka twese hakagororerwa iki umwe wamanuka hepfo ngo umuntu wese arushanwa yirinda muri aho kuko turushanwa ntitwirinde icanye umurongo na kuko umwanya wagiye wasoma 27 ahubwo mbabaza umubiri wanje nkukoze uburetwa ngo hari ubwo maze kubwiriza abandi nanje ubwanje ntaboneka ntagize nte temewe uwo ni Paul wafugaga taba yabwirije eh ariko ngo birashoboka ko yabwiriza ntiyemerwe cyo gituma nababwiye ngo ubumenyi ni igitangaza uzubanza umenye ngo se ko ndakora nshimwa cyangwa ko ndaruhira ubusa hari igihe wakora utemerwa iyo uteze imbuto uteze imbuto mbi iza ntangazwa n'ijambo rizarivuga ngo bamwe bazavuga ngo mana twirukanye abadayimoni mu izina ya twakijije abarwayi mu izina ya ngo arababwira ngo nimwumve imbere sinigeze kubamenya impamvu ngo yuko mwari inkozi ziki zibibi mu bundi buryo mwari mufite don ariko nti mwari mufite fruit nti mwari mufite iki imbuto inkozi zibibi nti mwasaga nanjye mutinye ikintu cyo gusa nima tumupepeye Yesu mutinye ikintu cyo kutagira gute cyo kudasa niki aha none se imbuto zacu zisuzumirwa he ngiye kuvuga muri ubu buryo ariyo po yanyuma tuzisuzuma gute ko twera imbuto icyambere urwego rwa mbere ni wowe ugomba kwisuzuma wenyine hari uwiyobewe reka mbabwire uzi gukiranuka kwawe uko ariko nimba ushaka kuevariwa gukiranuka kwawe si kwa kundi uri muri bisi uri mu muhanda uzareba ukusa uri muri dushe wenyine ukuza witwara nico wumva watinyuka nico tatinyuka nguko gukiranuka aho nta muntu numwe ukubona nta numwe apana kuryuza usa abantu uri muri publique uko wose uri wenyine gusa nguko gukira nguko aho ugomba gusuzuma uburiwe nzambwira abantu ni wicara uhaye uvuga nushake bze namuvuge muri babiri uza wumva ibyo uvuga nimba bagushize kuri radio wabivuga ni uzayevaliwa ukuri kw'ibyo uhaye uvuga ibyo waganirije inshuti yawe tukubwiye ngo ngwino ubivuge hano kuri podium wabivuga ni wumva uto bivuga uzubireka kuko biri ni amafuti radio BBC bakabwira ngo ibyo wavuze ngo ino hano bivuge ngo hano kuri ngo nari ko mfa kugira gushya na gushya mwe wowe icya kabiri urwego rwa kabiri muvuge ngo haleluya ni umuryango wawe nimba uri umugabo nimba uri umwana nimba uri umudamu umaze kwisuzuma ahandi ha kabiri utaraza hano mu rusengero di ngo utange za haleluya uzubanze urebe ubuhamya mu rugo iwawe utanze haleluya madamu waza yakira kangahe watanga haleluya uri umudamu umugabo waza yakira kangahe mu rugo umwe bwose ngontera ubwoba uwo ntera ubwoba ni irijisho rya madame ni bunzi neza mba ndi umukristo cyangwa ndari umukristo abagabo bazabihindura igitangaza bageze mu mahanga no hirya ngo birengeje impinga ngo bazabiyita nde birengeje ariko imbere yazahagarara imbere yagira gutyo abandi bakakiza ngo amen umudamu akagira gutyo akaza kubita kuguru hasi hamumujuwi hamumuju uhenda abandi njewe ndumbenda amen amen amen
reka kambabwira iki reka nsome hano mwumve muri Timoteyo wa mbere 5:8 ariko niba umuntu adatungabe cyane cyane ba mu rugo rwe aba yihakanye iki ibyizerwa kandi ababaye mu bihanyuma yuki yutizera hanyuma yiki umuntu udafite ubuhamya mu rugo iwe aba ari umupagani ngo ntaba ari n'umupagana ho aba ari inyuma yiki yiki ninongera kugaruka hano kubwiriza ndabizizenda nimwumva ko nagarutse ndimuzaza muri benshi kubera ko nagize ariko muzankurikirana tu kuri YouTube ngiye nzabwiriza kuri iverse reka mpindukire hano abantu bazabita abanyamasengesho n'abantu b'impano n'abayumbe b'ibihangange ariko ataza atagira care ngo amenye uko abo mu rugo rwe bameze ese iyo mana uhayikorera ni baba ni uzubanza wicare umenye ngo madame ameze ate abana banje bameze gute bari iki minervari meze ite none none babwira ngo ngiye mwivuga butumwa abana banje bavuga ngo yese papa umugisha w'Imana uguherekeze iyo mana yawe twarayibonye dore kwiziko madame abanza kuramikeho ibiganza muri fosko ya nigeze kubwira abantu paye mbwiriza mushaka iterane bari bafite ndababwira ngo muri mwe mwabakoze b'Imana ndi bande bazabafatana na madame bagasengera muri mugiye gukora cyangwa ugafuka makakurambikaho ibiganza guhesha umugisha kugira ngo yemere muri mugiye gukora ko mufatikanije ni banga yabikurambikaho hayava ngo mana nagera hari ya bure bis ukuse adusize akurambikaho ibiganza ngo uje muza mu discipline abantu komana numva neza abantu nibagera mu ngi wacu bazava ngo urumwe rugo rwa umukristo komana numva neza yo mbuvuga ngo ame babone kwa rugo rwa umukristo naho bihera uza bataragara mu rusengero hano Christopher abayevariwe aho azabanza rero ni revo ya kabiri izindi revo ni shaka nzirangiriza uzabone kuza mu rusengero ariko mvuge nahandi akaritie ku kazi ukora abana ni bo bakunzi bariya hi muranzi se umugabo uturumbutse gusa kikubita handi bamwe ko barambona none uriya mugabo ni teretse nk'abajiriye ne twabanye ubujumbura abanze nahari bamwe nabandi babaye ku rusengero nk'abaramuha abandi se bamwe ko bararangiza nk'uriya mugabo ni wahe muranze murambwirwa niki niba mushaka kumenya ni mwegere madame avuge se uriya mugabo wanyu ariko umugabo wari kuvuga kuri hano umukristo iba haya avuga wabyemeye muje gushaka abana banje bari mu babaza aho bazageza nibwo ubukristo bwanjye muje kukazaho ngora hari muzanaje naho nakoze kera ntaraje muri pastorale mubaze ngo segeza arondora ku butoni yari yeza ruswa zingana gute niwo banze muranzi se mwamenyera ye mubaze utukora je nzaza mbakurikirana aho muza mukora nimugera hano turirimbe tuvuga ubutumwa tugire dute nibagera ko kaza ati igitangaza kirabaye ntabwo mwari mwabona umuntu kwasohoka ngo mpuye n'Imana ese Imana irihe yicaye ku ntebe neza neza uko niwe wamwakiriye undi yasohoka shit nahuye na shitani mubiri ntabwo mwari mwabyumva aho none se shitani ninde ni shitani wa mahembe si wowe wahindutse nde ishusho yande ya shitani ku kazi baza bavuga gute kweriki musubize kweriki imbuto kweriki imbuto kweri imbuto no gusa niki n'Imana zigaragare mu buzima bwacu ziyumvemo zigaragare mu miryango yacu zigaragaze mu baturanyi zigaragare ku kazi zigaragare hehe mu rusengero zigaragara hucuruza zigaragare none bazava ngo ariko umurongo wanyuma tugiye gusengeramo n'uyu munumve neza n'Imana mbaheze question ikibazo mwibaza icanyuma Petero wa mbere 2:12 mugira igeso nziza hagati y'iki y'abapagani
kugira ngo nubwo babasebza nkabakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza imana ku munsi wo kugira gute wo kugendererwamo bagutuke bavuga ngo ariko basha muramutuka ariko ntawo kwitwara nko kwaza yitwara mwo ntimwomera nkaho imbuto zibacecekeje bakwifuze nuhava abakozi bose bavuze induru atayiwe watugarurira turashizewe uyu mugabo aragiye uyu mudamu aragiye ngibye ubuhamya ngize ingeso naho tuvugira ubutumwa imana ibagirire neza mu izina rya tugiye gutuza rero ngiye kubaha ikibazo arico dusengeramo namara pasteur arakomeza nibindi byifuzo yarafite buri wese ari yizina imana ye kandi ni imana igize gute irakuze sibyo ndashaka ngo wivuguri imbere y'imana wiha amanota wenyine ubwire imana ngo mana we nukuri ndi umukristo ariko ubibwira imana wumva ko umutima wawe ukuze n'imana ikuze wiyita izina muzi ijambo ubukristo ryahereye nimumbwire mo muzasoma bibiliya Antiyokiya niki bari babonye Yesu ntiyigeze asiga izina ry'ubukristo n'abakristo koko ewe n'abakristo yewe bariya abantu barasa na wa mugabo baba n'abakristo ntabwo ari byo bumvise nibyo bababo bakwita abakristo duhumiriza dusenga ubwire imana yawe wewe wenyine wibwirira imana gira icyo uvuga itorero ryabaye nka club aho abantu baza gusa muri association ariko ntibaje gusa na kirisito no ntabwo imana yaduhamagaye kuza ngo tube nka association club y'abakundana ariko badasa na bose amavuta mitabaza nami wanjye morenaka uguzaza uzambone nami wanjye tuzajyane amavuta mitabaza Nami wanje morenaka Ugusaza uzabonere kure Nami wanje tuzajyane Dore bugiye kwi Auna tabasha buri wese nafata umwanya yisuzume bwira imana ukumeze urakuzi na irakuzi ukuri urabizi n'imana irabizi vugana nayo Amara soyu mushu guzi yoso ko yeza banduye yoyeza bakabonera rwose
guhimbaza naguhimbariza mucu imbere y'Imana mana mu izina rya Yesu Kristo mana mu mbaraga zawe mana mu izina rya Yesu baba tunayo mtumaini mwenye mana nyiri bihe mana nyiri edembele nafuna mana umuremyi wacu mana umuremyi w'isi n'ijuru ukuganja kwe nafuna duchoboza gwali musayi choboza kwe umuwendo gobulamu gwali musayi umusayi gwa Yesu gumara mana yimbaraga mana yere utware mushu umusayi gwa Yesu gumara gunasa gulimbala kanyike moye umusayi gwe selitya politye oyagamba chiwete nepona mamome oyagamba basonyiwe nefuno kusasiwa yayogerera muhurumirwa kubanga njagala yoyo bemulamu omusayi gwa Yesu gumala kawi tai la saroma ifigani yasobaunaoawizagambo yasowalavagena shaeno vengela sambre de kariwete zankero vangena ngambo ya sawi kanyinyike moye umusayi gwe selitya olicheri cyubahiro ni cyawe mana hindura mu izina rya Yesu hereza abahimbaraga mitima yacu ihinduke washeme de ferge ne zari de sori ngendo zacu ihinduke mu izina rya Yesu nami Yesu mu izina rya Yesu nami Yesu mukomere ijambo ry'Imana amashina bamaze kurivuga